Ahagana ku isaha y'saa 7 zo kuri uyu wa mbere mu kagari ka Rugarama mu murenge wa Nyamirambo ahazwi mu biduha inkongi y'umuriro yibasiye isoko rya miduha aho bamwe mu baraho bagaruka ko intandaro yo gushya ku isoko yaturutse mu nzu y'ubucuruzi bitaburikano biturutse mu gusudira nk'uko bigaruka ahanyine barimo gusudira hano kwa burikano hanyuma wari uri gusudira bikora siriko uri muryango ugenda usha None abantu bakomeza gusohora ibintu abantu nabo bava mu isoko babijyana inyuma y'impuzo ya kaburimbo abantu bose barimo kwiruka buri muntu wese yirwanaho kugira ngo turebe ko hari ibintu twarokora ariko abantu benshi nta bintu bakuyemo ibintu byinshi byahiye hariya kwa mudive amakayi yose tukatugiye kugurira abana amakayi harimo n'amavuta n'ibindi bikoresho n'amamari byose byahiye abantu benshi dutashye nyine nta kintu tuguze urebye kwa mudive hari harimo nka miliyoni hafi nka 20 hano kwa buri kantu nka miliyoni 3 gutyo n'igice mu isoko hano isoko ryose urebye isoko ririmo nka miliyoni 100 izo ngewe nteka ariko ntabwo izindi nziza yari uwo muntu wari urimo kugira gusudira kwa buri kantu nyine afite mashini insinga rero zikora siriko nibwo byahise bishabo n'ibihutira kujya kuzimya bihita bitangira gufata buri muryango wose twumvaga bikaze cyane kwiyakira byanze bamwe batitira abandi birukanka bamwe bakiza amagara yabo mwaba mukoze harimo hashya umuriro uzamuka umuriro mwinshi cyane waruteye ubwoba igihombo kirimo gikomeye cyane harimo naho byahiye bishiramo burundu tugiye kubona tubona umwotsi mwinshi cyane tubona nyine uratumbagiye tubona n'umuriro tubona na haruguru hari gushya urebye ku marembo yo hirya aho ibintu biruzuye abimyenda cyane cyane nkatwe twamakara ntabwo twari kubasha kubisohora twabirekeye munye tuvuga ati nibishye ubwo nta kundi ariko abimyenda abantu bacuruza ibyo kurya nyine benshi n'ibihombo nyine nawe urabyumva n'uwabitahiye hari abo basahuye urumva rero ibihombo ntabwo byabura mbonye umwotsi uzamuka njye nabonaga n'ibintu byoroshye ariko kubona icyotsi kizamuka hejuru cy'umukara mpise nje kureba dusanga nyine hari haruguru uriya muntu hahereyeho hashya yitwa burikano tubona niho hahereye hashya hakomeza hagira ute hatambika hajya no hirya ubwo abari hepfo gutya batangiye basohoramo ibintu babitunda babijyana babishyira ku ruhande kujya ntihagerwaho ntihaze gushya nuko mbibonye pe kuko nanjye narindi kwirukanka kuko byaturikaga cyane buri wese yirukaga kizaga amagara yiwe ariko bamwe na bamwe bagenaga basohora nk'abacuruzi bagenaga basohora ibintu babishyira ku ruhande byaba biteye ubwoba kuko ari n'umugore uteye amangazini yiwe ariruka avuga ati ngiye se ngiye kubikurikira ubwo ibyo urumva nk'uwo mugore se ejo nagaruka urumva amangazini yiwe atazasanga bayatwaye asibiwe ku isuka kuko yirutse we nta n'umuntu yasizeho intandaro bituruka kuba ari amashanyarazi bacomeka nabi kuko n'ubundi ari igihe byiyongoza bigatwika ahantu ni ikibazo cy'amashanyarazi kuko ariho n'igihe gutya bigira gutya bigafatara mu isoko n'ubundi agace na kamwe abaturage barabizi bakongera bakazima byabagaho rimwe na rimwe ku rundi ruhande mu mwundura guhungisha ibicuruzwa byabo byari ingorabahizi kuvangura ibicuruzwa byabo ubwo inkongi y'umuriro yacogoraga ibintu byose urabona ko hano hanze biravangavanze bagiye bakora ubutabazi bwihuse ibintu byose bagendaga banaga hamwe kugira ngo ibintu bye guhira ahantu hamwe gusa ariko benshi bamwe abaturage bakoze ubutabazi baratundurira ibintu byabo barabibika bagira gute n'uhomba araza agomba dukeya rwose baturage ntabwo batagize n'umuntu nanjye w'umutipe ari umugore dutundurira amangazini yose kubera ibintu babivangavanze bagiye babivangavanga ntibabeshyire abaturage nta muntu wabibye ubwo baraza kwibana kubera imari bazivanze isoko hirya babisohoye urumva n'abajura nuko abiba bari kwiba nyine ntakundi yego buri wese yatwaraga nyine utwe tu cyane ko hari n'ababa badahari hari ubatabanyutse agiye kurya hari ubagiye kugira utwo ategura mu rugo avuga ati ndaje urumva nk'uwo nyine babitwaye abiba bariba nyine bose ntabwo bagenzwa na kamwe abagira uti abasohora ibyabo bakabisohora bimwe bagendaga baterera bimwe hari aho banabishyize ahatariho n'ahariho bakomeza basaba ko ubuyobozi bwafata mu mugongo abagizweho ingaruka mu kuzahura ubucuruzi bwabo icyifuzo ni ko abantu bashinzwe ibintu by'amashanyarazi bya elegitoronike bakotora bakareba abaturage bakarya bareka kubahombya na kandi na leta nayo ibafate mu mugongo abaturage
Ibyo byifuzo nasabira abaturage. Icyifuzo nuko igihugu cy'u Rwanda cyafasha abaturage binaha mu miduha bakadufasha kugira ngo twongere twiteze imbere kuko habaye igihombo cyinshi abantu bari baranguye kugira ngo abanyeshuri babone ibikoresho abaturage bo mu miduha basubiye inyuma cyane. Inzigo z'umutekano za Polisi y'u Rwanda n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB n'itsinda rivuye ku mujyi wa Kigali n'inzego zibanze bari bamwe mu bari mu bikorwa by'ubutabazi aha kuri isoko rya miduha. Ubwo twegeraga umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo Uwera Claudine yirinze kugira icyo atangaza niba hari ijambo ry'ihumure ku bagezweho ingaruka n'inkongi cyangwa ingamba zitandukanye kuko inzego z'ubuyobozi zizatangaza iby'inkongi. Inkuru tukaba tuzayigaruka amakuru yacu ataha. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Uyu mugabo uri gukoreshwa inzira y'umusaraba n'abaturage biganjemo abakorera ubuhinzi mu kagari ka Nyabikiri bavuga ko ngo bamufatiye mu gishanga kizwi nko kwa sosi yamaze kwiba inyanya z'umuturage ndetse yanazigurishije nk'uko uyu muturage bari bibye inyanya yabidutangarije. Fata uyu mugabo rero si ubwa mbere bari batwibye ariko kwa kunda abahinzi bahana amakuru. Hari mugenzi wanjye wampaye amakuru arambaza ati inyanya zawe zareze ntizareze. None se nta kibazo zifite nti ikibazo rero sindabimenya neza nimba banyiba ariko ndaza kuneka neza nkurura amakuru y'ukuntu banyiba. Ejo bundi turi gusoroma umukozi wanjye uhoramo akajya agenda areba arambwira ati reka izi nyanya baraziba ahubwo ntibaburetse tuzafata umujura. Mu gitondo kare 11 akihagera arambwira ati ariko bose ntizi nyanya ko ndabazibye bakandagiye bitumbwe babimenye bageze ubuhe abantu bazibye uzababwirwa n'iki ko ndabikabije. Mita mpamagara wa muntu ndavuga nti inyanya zanjye ko bazibye kandi igisambo ufite cyakujengereje ko gishobora kuba aricyo cyanyibye. Umukozi wanjye ambwira yuko yigeze kumubona anyura hagenda no mu minsi yashize yahanyuze agenda ubwo bivuze ngo yararimo aneka umurimo uguteye. Ndavuga nti mbwira uwo mugabo ndavuga nti uwo muntu uzi w'ibinyanya nshakira ahantu azigurisha. Njye icyo nakoze nafashe urunyanya rumwe rwo ku murimo ndaruzana njya hahandi yagurishije inyanya kugira ngo nkwa filime ko ari byo. Ngezeyo dutumaho inyanya z'ijana nk'uko uriya mukobwa yabivuze duhuza n'urwo narinzanye dusanga imbuto n'imwe. Uyu mugore we wari usanzwe aguriza inyanya zibwe n'uyu mugabo yadutangarije ko yaziguraga ariko ngo atarazi ko ari injurano. Igitondo nka saa 10 nibwo yamamagaye ati se waje gufata inyanya ko zabonetse ko twasoromye. Ndamubwira ati nta kibazo mu gitondo ndazinduka nze kuzifata. Ndaza mu gitondo ndamwishyura yari yasigaye ndazitwara inyanya nuko nguko ntago nenze ko ari nzibano kuko yajyaga ambwira ati bose yazihinze hakurya kwa mama wiwe turasoroma tukagurisha amafaranga tukayamwoherereza. Wari waziguza angahe? Ni 500 kibuni. Musanzwe mugura se? Ni ubwa kabiri yarazimaye. Bwa mbere n'umudamu yambwiye ko bafite inyanya ndaza ndazifata ubu ni ubwa kabiri. Waguraga ibijurano utabizi? Ntago nenzi ko ari ibijurano. Janvier wari wamaze gutabwa muri yombi n'abaturage ndetse bamushungeye ntiyigeze ahakana ibyaha bamushinza gusa akavuga ko baramutse bamubabariye atazongera kugaragara mu bikorwa by'ubujura. Maze nanyigira abakunda Janvier icyo nemera ko nabikoze n'igikundi cy'abantu wenda bishobora kuyagendana nabo kandi ufashwe niyo gisambo ariko n'ubwa mbere namugurishije inyanya. Ubwa mbere nari mugurishije inyanya nka saa 10 saa 9 gutyo aho mu saa 9 saa 10 gutyo ni igikundi cy'inzoga umuntu aho yagenzemo akabura ntako niwe ugere mu rugo. Ni igikundi cy'inzoga umuntu aho yagenzemo bigatuma abura uko agera mu rugo bitewe n'uko yangije wenda yabaye byiza bahe imbabazi tukakorana inyandiko wenda byiza cyacyongera kugaragara gutya bikaba ngombwa. Bamwe mu bahinzi batuye muri aka gace n'ubundi bakomezaga kuvuga ko uyu mugabo ngo yarasanzwe yarabazengereje abibira imyaka yabo. Uyu mugabo mubona nubwo yafatiwe kwa mugenzi wanjye ari we yibye nge yaranzengereje ko umurima mpingamo uhana imbibi n'isambu abamo. Amaze kuducika inshuro eshatu tujya kumufata agatwikanga akiruka. Inshuro ya kane ejo bundi ku wa kane nimugoroba yaraye mu murima wanjye w'inyanya
arasarura kwa mbere tugiye ku cyumweru tugiye mu gitondo dusanga inyanya zarasaruwe. Gasana Celestine nk'umwe mu bagize komite y'uyu mudugudu nawe yemeje ko uyu mugabo yarasanzwe ari umujura, ariko avuga ko umwanzuro wamaze gufatwa bagomba kumwirukana muri uyu mudugudu, dore ko ngo atari naho yarasanzwe atuye ahubwo yahabaga pagasa. Ubuyobozi bwo ubu ngubu n'umwanzuro wafashwe kuko nanye ndi umwe mu bayobozi agomba hariya ntabwo agomba kuhaba, turahamwirukana ashaka hajya kandi ntabwo azongera kuba mu mudugudu wacu, ashaka handi ajya. Ubwo ngubwo muri iyi minsi barasaba icyangombwa cy'imico n'imyifatire, aho azagikura niwe uzahamenya kuko ntacyo twampa twebwe. Ubu ngubu shebuja ngiye kumuhamagara mubwire umuhungu we ashaka undi muntu uza mu isambuye, aha ngaha ntabwo twamushaka. Uwo ni umwanzuro twarawufashe nk'umudugudu bamaze igihe batuzengereza. Ibi byaje kurangira uyu mugabo wari wibye inyanya yemeye kurihiza inyanya maze we n'umugore we baraterateranya bateranya ibihumbi 20 baziha uyu mugabo bari bibye inyanya, maze abaturage nabo baramufata bamushorera bamushyira ubuyobozi. Gusa abatuye aka gace bakaba bakomeje gutaka ikibazo cy'ubujura by'umwihariko cyiganje mu biribwa birimo ibitoki ndetse n'inyanya n'indi myaka itandukanye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo.